reaksiyo yanyu kuri ibi bimwe na bimwe wa mugani hari nibyo twategereje tuti hari ibishobora kuzatangazwa nyuma se nyabikiri mu iperereza ubwo hari namakuru muraza kuza kubatubwire muri ibi byose ibyaba bigize cyaha ibyaba bigize cyaha ibyaba bigize cyaha muri ibi byose niba nibyo twibagiwe dutaraza kubitubwira Dr. Jambo ni ryanyu murakoze cyane research yakoze ikigeranyo yakoze ndabona ki yagerageje gukora mu ngeri zose ariko genda ngo mbitandukanye mu buryo bubiri hari ibyaha mpana byaha kwebwe tubona nka rib hari nibindi twakwita makosa bihanwa mu buryo buri administrative cyangwa mu buryo bukurikije amategeko ya sport mu byo twebwe tubona nka rib tubona nk'ibyaha bihanwa n'amategeko harimo guhindura imyirondoro y'umuntu amazina imyaka gukoresha inyandiko itavugisha ukuri ruswa noneho ruswa twagera kuri ruswa hakaba hari ruswa y'amafaranga yego hari yitwa indonke na ruswa yishimisha mubiri yego iyo ngiyo wumvise ko muri cyakegeranyo yabivuze abivuga aho umukinnyi yavugaga ko umutoza yamusabaga kumusura nyuma yo kumukora kora hakaza mu bindi twabonye twebwe hakaza mitonesha ubucuti ikimenyane ibyo nibyaha bifatwa nka ruswa ikimenyane cyangwa ikene wabo hakazamo gukubita no gukomeretsa yego hari aho twabonye hari umutoza wakubiswe yego imuhanga yego harimo uburiganya so ibyo uburiganya ubwo ni nka fraud ibyo ni bimwe mu byaha bihanwa ariko hariho ndetse harimo na case muri ibi ngibi harimo case zagiye zikurikiranwa yego wenda navuga hari case 12 zakurikiranwe yego iyo tuvuga case ubwo case ishobora kuba irimo ibyaha bitandukanye ni nka dossier yakurikiranwe muri ibi ngibi bakabonamo icyaha cyo gukoresha impapuro mpimbano icyaha cyo gukoresha ndavuga impapuro mpimbano harimo ruswa byabonetse muri kesi harimo guhimba guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano nicyo kiza kwisonga zari kesi eshanu gufata icyemezo gishingiye ku itonesha ubucuti urwango ikimenyane cyangwa ikene wabo kesi eshatu gusaba kwakira cyangwa gutanga indonke ari ruswa y'amafaranga kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya yego escroquerie muri kese mu mikino gukubita cyangwa gukomeretsa ku bushake wareba zose rero ni kese 12 yego mu myaka kuva 2019 kugera 2024 mu gukurikirana rezi kese habamo challenge nyinshi cyane habamo ndavuga imbogamizi cyane imbogamizi ya mbere ni ibimenyetso ibimenyetso nk'uriya mwana tuvuge uriya mukinnyi wavugaga ko umutoza yamusabaga kumusura yamukozeho byari byiza kuba hari uburyo yashatse bwo kubikamo ibimenyetso kuko ibyinshi hari ibyo twumvira hano mu rubuga rw'imikino bikabivuga kumva rwose baritonganya ribu ntakikora ariko icyo nababwira nuko birangirira muri studio ntawuteye intambwe ariko hariho ibiba bivugwa icyo rero hano tuba dushaka gushishikariza abantu ni ugufasha ribu yego ukusanya ibimenyetso hari ngira ngo mwavuze mu cyegeranyo yavuze muri ya rushanwa ry'amagare ngira ngo mbere y'uko ritangira hari abantu bari bavuze ngo n'ubundi umwaka ushize ibi bintu harimo ruswa y'igitsina yego ndababwiza ukuri twagerageje kubikurikirana yego wabaza umuntu agabwa ati nyamara uriya mukobwa niwe wambwiye ko yabikore wamugera ati rekada
none ukibaza ibi bintu birakurikiranwa bite kandi ntabwo wajya n'umuntu mu butabera nta bimenyetso yego ugasanga ni ibintu bishiriye mu magambo gutyo hakaba hari nundi kuko twageragezaga kuko ibyo bintu ni ibintu bigomba gucika ni ibintu by'umwanda iyo batangiye kuvuga ngo siko y'igitsina muri nibyo usanga abantu batagira naho bagera usanga sport igenda idindira no kuvuga ngo utatanze yo ruswa utanze yo ruswa ni utambuka kandi atari wowe akagure kubatambuka mu buryo bwa competition wenda mu buryo bwo gukina neza siwe ubimerita uwumva rero ko ibintu bidindiza twifuzaga ko nibura hagira ababoneka bakaboneka bakabona ko ibi bintu atari umukino harabo batubwiraga ngo uriya byagenze gutya ashobora kugwimenya tukagenda ugahenda henduka namwingenga ukamubwira ati humura ntabwo bizamenyekana toya tugenda ibahaye namakuru namakuru mugende mwishakira ukumva rero ko nyine iyo birangira amakuru birangira amakuru iyo niyo challenge cyane noneho hariho nabaje kubivuga kuko previously bari bahawe akazi muri iyi ngiyi ije bimwe akazi yego bavuga ati reka tuvuge ko badusambanyije bishoboka kuba ari nabyo yego barana basambanyije kugira ngo bakabahe ariko imbere y'urukiko ukibaza ati iki ni kiye kimenyetso ugasanga rero abantu bakwiriye gutozwa no kwiga kujya babika ibimenyetso biranababaza nk'umuntu uva mu marushanwa kubera ibi ngibi ngo kubera ko yanze gutanga ruswa umutoza aramubwira ngo baryamane ni umwanda mubi gusa uzajya bikekwaho nawe urumva iyo ugiye kubazwa kabiri gatatu turasaba ko burya niba hari impamvu zifatika zituma akekwa federasiyo wenda imuha ibihano mu buryo bwa buri administrative wenda kwa buzi ibimenyetso bigira kuko ntuba ugomba no gukekwaho kuki ari we baketseho nta wundi baketseho ubwo rero dufatanye abantu tubike ibimenyetso ibi yavuze ibintu by'amarozi ubwo tugeze kuri practice twebwe nk'urwego tubona ko ari ibintu by'umwanda ariko wajyana wajya kubihuza n'amategeko ntibyemere kuko nta kintu amategeko abiteganyaho yavuze ibintu by'amarozi ibintu by'amarozi ni ibintu usanga bivugwa n'ukuri ni umwanda mubi ni ibintu usanga bituma abantu bafokasinga wabonye ubuhamya bw'uriya mwana yafokasingaga kujya iyo ngiyo gufata agafokasinga kuvuga amagambo yizeye imbaraga zidasanzwe we ntajye no kwitoza ibyo rero bituma n'ikipe zititoza ugasanga bari muri ayo mafuti muri uwo mwanda ni imigenzereze ya gishenzi niko twavuga ni imigenzereze ya gishenzi idakwiriye muri siporo ikwiriye no gucibwa intege buriya mu buryo bw'amategeko nka biriya ntabwo scientifically ntabwo wavuga ngo biriya wabijyana mu rukiko ngo baze kugaragaza ko ari amarozi koko ngo wumve nk'uwo nguwo ngo yatonye yavugaga amagambo ngo naza gukina ntibamubone hari n'undi uvuga ati ndisigaye amavuta ninza gutera ishoti umunyezamu nabona umupira uje abona ari ntarije akwepe ibyo ntabwo abijyana mu rukiko gusa ni imigenzereze yagishenze ikwiriye gucibwa ndetse n'umuntu ugaragaweho n'utwo tuntu two kujya kwambuka ngo agiye kuzana ngo kwirasaga bajye bamudisikarifiye avemo iki gihe byahanirwa muri siporo ariko noneho hagize nk'uwo bahaye ibicantege yego sibyo tuvuge nko mu mazi bakabashyiramo ibintu by'ibicantege imiti abakinnyi baza kuyanywa bakaza gucika intege ibyo scientifically byakurikiranwa kuko ni ibintu bajyana muri laboratoire banyoye ibibasanzemo ari ibintu bituma abantu bacika intege ibyo ngibyo mu buryo buri scientifique ni ikimenyetso cyiza cyajyanwa mu rukiko
Iyo case yaho docteur hari inya case igeze kuvugwa muri ruhago hagati ya ekipe ya Kiyovu na APR ndetse tunabona hafatwa bamwe mu bara bakoze ikipe ya APR wende iyo case ari cyo muyiziho yabaciye mu imbere. Okay, buriya biterwa iyo kuko havuga ribikurikiranwa ba civil. Yes. Ubwo rero iyo byakozwe n'ufite stati ya gisirikare bakurikirwa mu nzego mu nkiko za gisirikare. Yes. Ibyo birasobanutse. So hari byinshi rero byari byagiye bivugwa harimo n'ibindi twe numvishe challenge hari ikomeye ya mbere Jado Yvonne ni ibimenyetso ariko hari ibyo tugenda twumva n'urugero kumva nk'umukinnyi aravuga ati twasabwe kwitsindisha ukumva wenda biravugwa umusifuzi runaka ashobora kuba yahawe akantu indonke kugira ngo aze gufata ibyemezo bitagize gute. Ese wenda iyo biri kuvugwa birashoboka ko mushobora guhera kuri ibyo ngibyo mukaba mwakora n'iperereza ku giti cyanyu cyane tubiheraho duhera kubivugwa. Yego. Gusa hari ibyo umuntu yumvira nk'ano mu rubuga rw'imikino ugakurikirana wagira n'ubaza kagwatoya ariko tugize Imana kuko buriya ikimenyetso n'ubuhamya bw'umuntu jyewe kanaka na kanaka baduhaye amafaranga twebwe kanaka na kanaka batubwiye ngo twitsindishe bazadukorera ibi nibi nubwo buhamya nabwo ubwabwo bwa abantu barenze babiri yego nabwo nubuhamya bushingirwaho yego icyo tuvuga ntibiba bikwire kurangirira mu rubuga rw'imikino mu kibuga kuri za interview aho umuntu ajya hari ya kidoga bamuhaye akantu bigire bikore mu buryo ugwiza ikimenyetso ufata ibimenyetso ku buryo bishobora kugira gufasha ubugenzacyaha kuba kuko izi ni pratique zidashimishije zica intege sport umupira w'amaguru cyangwa n'izindi sport zica zidekuraje abantu abakinnyi nge nababajwe n'uyu muntu wavuye muri carrière kubera ko ngo bamusabye kuryamana n'umutoza w'umukobwa bibabibabaje ariko icyo namubwiye ntabwo byari kurangira hariya yagombaga gutera intambwe umuntu akabibazwa iyo habonetse batatu babiri bavuga ati uyu mutoza aratuzonze reba iki gihe yagize gutya na gutya na gutya iki gihe agenda gutya na gutya ibyo ni ibimenyetso bishingirwaho tukaba twankuraje abantu ko batanga amakuru ndetse bakaba bagwiza n'ibimenyetso niba umuntu aguhamagara nijoro akubwira ibi n'ibi n'ibi kuki iyo audio utayibika izo mesaje kuki utazibika ngo uzerekane ubundi relationship igomba kuba hagati y'umutoza n'umukinnyi iheraho ikagarukira he iyo bitangiye rero kuvuga ngo uzansure mu rugo watangiye kubirenza hagati inshingano ziri hagati y'umutoza relationship iri hagati y'umutoza n'umukinnyi watangiye kubikura mu kazi watangiye kubigira person ibyo rero ntabwo bari byo docteur leta y'u Rwanda irimo irashyira byinshi muri sekiteri ya sport irimo irashyiramo byinshi turimo turabibona iterambere birimo biba turimo turabireba mukanya hajarike ndabona atangiye kugongwa n'intuza natangiye kuri iminota reka dusabe aratwemerera ndumva docteur Murangira dufata iminota mikeya mukanya ya break dusome ku mazi maze tuze dufate ibibazo bya nyuma agira icyo bivugaho na reaction zaza no kumugira muri bimwe ndimo mbona hariya kuri mu guca hariya ziriya reaction ziri guca hariya ubwo nabyo aragenda abicishamo amaso aze kuza kugira icyo abitubwiraho mu kanya nabonye n'abagiye bandika bafite ibibazo bindi bitarebana na sport dusanzwe tuzi ko libu uciye ku mbuga nkoranyambaga.